nyizi ndiba amafaranga 1010 naguhaye niyo uzanyemo izo ntongo ebyiri z'inyama zirahiye wavuye hanga nkubwiye ngo ugende ugure ikiro n'inusu cy'inyama ugure nibirungo ibirungo biri he biriho biriho babisize ko biriho dore dore akanyanga mu mutaranda kakuru abantu leta nako bibaza gukibye tubifunga ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe bakadorodaninga ibintu mba nashizeho akanyanga mu mutaranda kakuru Rabbitsa chan. Yes. Crash. Crash. Hey, lemon parankui. No. abantu leta nako bibaza gukibye tubifunga ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe bakadorodaninga ibintu mba nashizeho akanyanga mu mutaranda kakuru Rabbitsa chan. Yes. Crash. Crash. Hey, lemon parankui. No. When are you going to say this? What for it? What for it? YouTube. Hey. I want to read the next one. What's your telephone number? Yeah. Parakira nagukamuteruka mwose kamukubita mu gihe gasohoka hariya akagaruka akego kakaza kugufata bitwaye iki se usore uko twarongoranaga nuko ambaje ibya hambere parakira nagagira ngo ashake igi yatatu atakira nyera nako nakimuhaga yamaraga nk'iminsi itatu atakimuhaga wenda ngo ni wabivuze neza bapfubura iki bapfubura igitubu nyimbo aho narukubwira akira puritanse niyemera zasire mu tabana yo tazamuke nyenda mu rugo bagaje te kuwe kajya ati kote akanyanga mu mutaranda kakuru fite umusore twaryamanaga ndi umukobwa nkajya kurongorwa na mpamvu yo kudasezera kandi useze ute ikigi useze useze ute ikigi ubundi abo bantu ubundi babucanze bikingira rega kuryamana n'umuntu ntabwo bisobanuye ngo uramukunda ukuntu utera indi ujenjetse iranda nayo iteye na jenjetse kuko wavugaga ati nimuberanye nimugize mute rerere we narabagiye kumutora nagiye kuri pisine kwifurira narabarafa yivuze nari akanyanga mu mutaranda kakuru ntabwo bangira igihe cyose Ben akiri ku isi mu gihe cyose Bruce Melody akiri ku isi Team Ben zizabaho na Team Bruce zizabaho Mashuri angahe? Nta na rimwe. Ntabwo wize ukandagira mu ishuri? Nakandagiyemo.
akanyanga mu mutaranda kakuroga. Hey, limon parankui. Akanyanga mu mutaranda kakuroga. Nyo sibyo byo giye kubyabonye tutabeshyanye. Ngo ibyo wabiva ugashaka izindi nyinganize. Babuze byo mbiri. Urahaze. Ko ara ko mwiri ura. Ko mwiri ura bungera zindi aho wari uri kubungera naho bakogaburi. Ako mbungera he? Mu mihana. Yayina. Kabaye. I don't want peace. I want problems. Always. Akanyanga mu mutaranda kakuroga. Akanyanga mu mutaranda kakuroga. Akanyanga mu mutaranda kakuroga. Ariko umenye ko ahangaha niho abandi bahera batwinjira. Iyo tuvatanye batangiye bashwana. Eh, Imana batangiye bashwana. Ntaka zese kwa utangiye kunchinya amenyo wajya ngo ni bisuka bikuri bizuma cyangwa. None so wigiraga ibi. Kabaye. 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 Kabaye.